Bonsoir, chers auditeurs. Je suis Monsieur Guillaume, pasteur de l'église Nayoth Gospel Assembly, aussi fondateur du ministère d'évangélisation pour sauver les âmes. Nous sommes très contents et ravis d'être devant vous, chers auditeurs et téléspectateurs. Nous commençons par la prière pour bénir le message de l'Éternel. Merci Seigneur, tu nous as protégés. Merci pour le moment. Merci pour le temps aussi. Merci pour la place que tu nous as accordée. Nous commençons ce chapitre d'évangélisation comme tu nous appelles à appeler tout le monde juste devant ta gloire. Nous remercions tout le monde qui sera à notre écoute, les gens qui vont recevoir le message que nous allons partager ensemble. Nous demandons l'intelligence et la sagesse et aussi l'humilité pour communier avec toutes les âmes qui vont nous écouter. Qu'elles soient sauvées. Au nom de Jésus-Christ, nous avons prié. Amen. Ok. Peut-être nous allons mélanger pour aider les frères et sœurs en Christ. Nous allons mélanger. On sera un peu bilingue. On va essayer avec les Kinyarwanda. Quelquefois, là où ça sera un peu difficile, on mettra en français ou en swahili, selon le cas. Le message que nous allons partager ce soir, c'est un message que nous avons intitulé « Comprendre son ministère ». Donc, le travail de Dieu que nous faisons, où nous sommes appelés à faire l'œuvre de l'Éternel, mais beaucoup de serviteurs, moi aussi inclus, il nous arrive des fois où nous faisons confusion de notre mission, de notre service. Alors aujourd'hui, j'ai voulu partager pendant le temps qu'on aura comment comprendre son ministère. Le ministère, ça veut dire mon appel. Gusobanukirwa umuhamagaro. Gusobanukirwa umuhamagaro. Imbere yuko tuvuga ku muhamagaro, ndashaka gusoma icyanditswe kimwe kituha uburenganzira bwo kumenya ko iyo dukoze nabi umurimo dushobora kutazabihemberwa cyangwa se tukagaragaza abantu batasobanutse, abantu batujuje ubuziranenge imbere y'Imana. Reka tubanze dusome mu rwandiko Paulo yandikiye Abakolosayi. Turasoma igice cya mbere umurongo wa 28 tugere ku 29. Dusome mu izina rya Yesu Kristo. L'épître de Paul aux Colossiens, chapitre 1, verset 28 jusqu'à 29. En Kinyarwanda nulizo. Niwe twamamaza tuburira umuntu wese, tumwigisha ubwenge bwose kugira ngo tumurikire Imana umuntu wese amaze gutunganirizwa rwose muri Kristo. Ndasubira mwiri jambo. Kumurikira Imana umuntu wese umaze gutunganirizwa muri Kristo. 29 nicyo gituma nkora cyane ndwana n'umwete nk'uko imbaraga ze ziri zinkorera mo cyane. Imbaraga za Kristo nizo Paulo yari kuvuga. Yari ari kuvuga ko afite mission yo gutegura umuntu uzamurikirwa Imana ariko biciye muri Kristo. Noneho wowe nanjye dushobora kwibaza uwo muntu uzamurikirwa Imana azaba ameze gute? Hari ukuntu abantu batunganywa, tujya tureba abageni benshi. Hari umugeni ugenda akabura famiye
y'iwabo umukobwa, akabura famiye ye ubwe, akabura eglise, akabura n'inshuti. Uwo mugeni cyangwa se uwo mukwe yahagaze nk'umuntu ugiye gushyingirwa, icya mbere yumva atishimye, kuko ibyo yagombwaga byose cyangwa ibyo umugeni cyangwa se umukwe yagombaga kuba yambaye cyangwa se afite, ibyo ashobora kugaburira abamushagariye ntabyo afite, aba afite ikimwaro. Natwe rero nk'abantu mu kanya gato tugiye gusangira ubutumwa bwiza kuri Glorio TV, turaza kubona impamvu dukwiriye kuba turi abantu batunganye imbere y'Imana, na niyo mpamvu tugiye gusobanukirwa abantu baduha ubutumwa bw'Imana cyangwa bafite inshingano. Hari ukuntu tuba tuzifite tutazisobanukirwa, kandi uwo murimo iyo watanze serivisi nziza urayishimirwa. Iyo serivisi watanze atari nziza, uwo wayihaye arabimenya, ndetse n'abandi baragira gute, barabimenya. Noneho mu by'Imana twumvishe ko tugomba guha Imana, tukayimurikira abantu bari presentable, abantu bari presentable. Ndabisubiramo, umuntu uri presentable ni umuntu buri muntu wese yavuga ati yari yambaye neza, yarasobanutse. Ndashaka kukwibutsa wowe nanjye ungurikiye ko bamarayika bafite amatsiko y'abantu bazajya mu ijuru, ukuntu bazaba bameze, kubera ko hari imyanya idasanzwe twateganyirijwe mu ijuru. Abo bantu bazajya mu ijuru bari guteganywa n'abavugabutumwa, bagateganywa n'abakozi b'Imana. Uyu mugoroba tugiye kureberaho hamwe kuri Glorio TV, turaza gusobanukirwa umuhamagaro wacu. Nshimiye Imana kuri uyu mugoroba, kandi ngashimira abakunzi ba Glorio TV na propriétaire wa Glorio TV. Imana iguha umugisha kandi izahore ibagirira neza, kuko ni byiza ko umuntu yagira umuhamagaro kandi agashaka no kubyaza imbaraga. Ijambo ryatubwiye ngo niyo mpamvu turwana ndetse tugakoresha n'umwete. Umwete mu byo dukora, mu muhamagaro dufite, n'ubwenge dufite, n'iby'agaciro imbere y'Imana. Sinabura kuvuga ijambo dusanga hano mu Gutegekwa kwa kabiri ibice 6 umurongo wa 5, tubanze twumva izo nshingano. Hatubwira ngo ukundishe Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'imbaraga zawe zose. Iryo jambo ritubwiye ko nimba dukunda Imana, iby'Imana tubishyiremo imbaraga, tubishyiremo ubwenge, tubishyiremo n'umutima wacu, niho dushobora kunezeza Imana. Nawe uri kunkurikira ushatse gusobanukirwa umuhamagaro w'ivugabutumwa, uri gukorera Imana, nanjye ndi gukorera Imana, Imana iguha umugisha, kuko uzabihemberwa n'umwete ndetse n'imbaraga uri kubishyiramo, n'umwanya uri gufata, ibyo byose tuzabihemberwa. Ngiye gutangira icyo kiganiro mvuga ngo imihamagaro ni myinshi, ariko ndashaka ko tubaza Bibiliya mu mihamagaro 5 dusanga mu rwandiko Paulo yandikiye Abefeso. Ryari itorero ryari riri mu kaga cyane, kandi aho abantu bari gukora umurimo mu buryo badasobanukiwe neza, cyane cyane ko wari umujyi aho abantu badasobanukiwe iby'Imana, wari ubereye mu bintu by'ibigirwamana. C'était des idolâtres pires, aho wavugaga ubutumwa bwiza ukabizira. Ndashaka kwibutsa ko aho ngaho muri Efeso na niho intumwa Yohana bayishyiriye mu ngunguru y'amavuta, ivuyeho babonye ntacyo yabaye, baza kumutwara ku kirwa bita Patmos. Noneho Paulo yari afite umukoro ukomeye wo gusobanurira abakozi b'Imana bagiye gukora umurimo aho ngaho, bamenye ibyo bakora kandi banabisobanukirwe. Uru rwandiko yarwanditse ababwira ngo
ni byiza ko abantu b'i Efeso yabakanguriye ibintu bibiri bikomeye. Yabasabye ko babanza kugira umutima n'ubwenge biri muri Kristo, nguko twabisanga mu rwandiko Paulo yandikiye Abefeso. Reka duhasome. Yandikiye Abefeso igice cya mbere umurongo wa 18. Yabanjije kubahugura. Ni byiza cyane ko nk'abantu b'Imana tuba dufite n'ibyanditswe byera tukanabisobanukirwa. Tubanze dusome igice cya mbere umurongo wa 18. Aravuga ngo, twahera ku 17 kugira ngo dusobanukirwe neza. Yatangiye ku murongo wa 16 avuga ngo, mbashimira Imana urudaca, nkabasabira uko nsenze. 17, kugira ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo, ariyo data wa twese w'icyubahiro, ibahe umwuka w'ubwenge no guhishurirwa, bitume muyimenya. Hariho ihishurirwa, hakabaho n'ubwenge mu by'Imana. Iyo turi kuvuga iby'Imana, byari byiza ko tumenya ko Imana hari amabanga ifite abantu batarashobora ku accédaho. Hari amabanga menshi y'ubuzima bwawe, hari amabanga y'ubuzima bwanjye ntarashobora kumenya, ariko ibyo byose biri mu biganza by'Imana. Icyo nshimire Paulo yabanje kubaha iyi password, gusaba Imana umutima w'ubwenge niyo guhishurirwa. Nidukora umurimo w'Imana tudafite ubwenge, tudasaba Imana ubwenge, ntaho tuzagera. Yaba ari ab'isi bakeneye abanyabwenge, bakeneye abatekinisiye, abahanga. Imana irushaho noneho gutegura abanyabwenge bashaka ko bagira ubwenge bw'Imana. Iyo ufite ubwenge bw'Imana, ubw'isi biba byoroshye. Ni chapitre abantu benshi batitaho, ariko ubwenge bw'Imana iyo ubufite, ubwo bwenge bugufasha kubaka urugo, bukagufasha kubana n'abandi, bukagufasha kuyobora, bukagufasha no gutunganya n'ibyo abandi batashoboraga, kubera ko ufite ubwo bwenge bw'Imana. Ndashaka kukwibutsa wowe nanjye, Shadraki, Meshaki na Abedenego na Daniel bajya muri Babiloni. Umwami yashyizeho critère, abantu bafite ubwenge kandi bashobora kwiga vuba vuba bakanafata. Niyo mpamvu nk'abantu b'Imana dukwiriye gusaba ubwenge bw'Imana, tushake n'ukuntu twakiga iby'Imana tubisobanukirwe, cyane cyane ko ijambo ry'Imana ryonyine ridusobanuriye ko Paulo nawe yari ari gukangurira les Ephésiens kugira ishyaka, courage, kukuwa na bidii ya kumjua Mungu, kukuwa kufunuliwa, uhishuriwe. Nurangiza guhishurirwa, uzamenya ibyo uri gukora. Ndabaha urugero. Uhishuriwe ko uzaba umukire, uwo munsi warushaho kwishima. Ariko uhishuriwe ko hari abantu bashakaga kuguha uburozi, bantu bakaza kuguhamagara ko bashaka ko musangira, uwo munsi ntiwajyayo. Niyo mpamvu ibibi n'ibyiza bizwi n'Imana. Umugambi w'Imana ni wo gutugirira neza, ariko abegera Imana nibo bashobora kumenya ibyayo. Nihuse rero reka tujye muri topike, duhera mu Baefeso ibice 4. Umurimo w'Imana nguko tugiye kubivugaho, umuhamagaro. Tugiye kubona ko hari impano 5 tugiye kuvugaho z'umuhamagaro. Reka tubanze dusome ibice 4 umurongo waho wa 11 ndagera ku 12. Dusome mu izina rya Yesu. Haravuga ngo, nuko aha bamwe kuba intumwa ze, n'abandi kuba abahanuzi, n'abandi kuba ababwiriza butumwa bwiza, n'abandi kuba abungeri n'abigishwa. Tugende tuba. Bamwe yabahaye kuba intumwa, les apôtres, muhamagaro wa kabiri,
abandi kuba abahanuzi les prophètes. Umuhamagaro wa gatatu, abandi kuba ababwiriza butumwa bwiza les évangélistes ou les prédicateurs, turagenda tubisobanura. Abandi kuba abungeri le pasteur, n'abandi kuba abigisha les enseignants ou les docteurs de la parole. Dasubiramo, il y a les apôtres, les prophètes, les prédicateurs ou les évangélistes. 4, c'est le pasteur et les docteurs de la parole ou les enseignants. Ndashaka ko iyi mihamagaro ko ari 5 wowe nanjye turi gukurikira iki kiganiro dusobanukirwa ko twagiye dukoresha izi ntoki ko ari 5. Navuze titre ya magambo comprendre mon ministère. Ministère niki? Ni umuhamagaro. Le ministère ni umuhamagaro. Bituruka mu jambo ministerium. Ce que j'ai fait chaque jour. Umuhamagaro ntabwo ari ikintu wavuga ngo je me réveille ngikoze nonaha ejo sinzongera kugikora hagashira umwaka utabikora. Ariko umuhamagaro iyo bavuga le ministère, iyo tuvuze mu buryo busanzwe, ministère ya agriculture, ibijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi, iyo ugeze muri ministère ebana bagusobanurira ndetse bakaguha na orientation ku buryo nawe ugenda ukaba umworozi cyangwa ukaba umuhinzi mwiza, kuko ministère ibyo bintu ibikorwa byose ibi bifite. Nituvuga ngo comprendre mon ministère, nimba ndi umupasteur, mu yandi magambo intego tugomba gusobanukirwa ce que fait le pasteur. Nimba ndi apôtre, ngomba gusobanukirwa umwapotre quel est son rôle. Nimba ndi un prophète, ngomba kumenya prophète ni ibiki ahamagariwe gukora. Nimba ndi enseignant, mwarimu tubivuge gute, mwigisha, quel est mon appel. Mu yandi magambo ni ibyo bintu tugiye kuvuga. Ese iyi mihamagaro ninde wayitanze? Dushobora kubaza Bibiliya hano. Tugiye gusoma, tubaze Bibiliya ku murongo w'8. Aravuga ngo nicyo gituma ivuga iti Imana amaze kuzamuka mu ijuru, uwo ni Yesu wazamutse, ajyana iminyago myinshi, ajyana iminyago myinshi, aha abantu impano. Amen. Yesu arangije kuzuka mu bapfuye, Bibiliya itubwiye ko yazamukanye iminyago. Icyo kinyarwanda ndi gushaka ko wowe ucyumva neza, kunyaga. Amen. Les captifs. Hari ibyo Yesu yambuye umwanzi Satani. Ubwami bwa Satani ni ubwami ubundi bwaje gukorera hano ku isi, ariko bwari Satani ubwera yabaga mu ijuru n'abamarayika bamukorera. Turabizi ko birukanywe mu ijuru igihe habagamo intambara. Dushobora kuzabivugaho ku kindi gihe tuvuga ku the battle of the angels, ku ntambara z'abamarayika. Satani yirukanwa mu ijuru, yamanukanye n'abamarayika benshi. Bibiliya ivuga ngo 1/3 cy'abamarayika bamukurikiye. Ndashaka ko wowe nanjye twongera kwibukiranywa ko mu ijuru haribo bamarayika bashinzwe le message. Hari abashinzwe intambara, hari abashinzwe ubuvuzi, hari abashinzwe lumière. Departement nyinshi mu mamiliyoni n'amamiliyoni y'abamarayika batuye mu ijuru, bose 1/3 bagiye bamanukana na Satani. Bivuga ko abashinzwe message bagendereye kugenda bakora, abo nibo baha abapfumu message. Ushobora kujya mu bapfumu, umupfumu akakuragurira ibintu ukazasanga ari byo.
wajya muri eglise ugasanga umukozi w'Imana uhagaze neza nawe akabikubwira ko ne vous trompe jamais. Satani yabavuga butumwa bari kuvuga ngo Satani comme un petit monsieur, umuntu udafite imbaraga, ariko je vais vous dire que Satan c'est une organisation ifite imbaraga kandi dukwiriye gusobanukirwa. Ariko ijambo ry'Imana ritubwira ko Paulo naramukunze cyane, yakunze kubwiriza ngo dusobanukirwe. Petero abwiriza avuga ngo murwanye Satani kandi nawe azabahunga. Amen. Tugomba kumurwanya. Donc on commence par les chefs. Ntabwo yavuze ngo murwanye des petits démons, des diables promeneurs, des aventuriers, ahubwo combat contre Satan. Kandi ngo azaduhunga. Hari abafarisere numva bavuga ngo shetani akitokea kuume umukwepeye kushoto. Akitokea kushoto umukwepeye kuume. Bongo. Biblia ntabwo bitubwira gutyo. Petero yabwirizaga avuga ngo turwanye Satani azaduhunga. Yesu noneho yambuye Satani minyago ngo ayigabira abantu, ayihereza abantu. Impano z'Imana ntizigurwa, zihabirwa ubuntu. Niyo information ya mbere mbangije gutanga aho ngaho. Kuba ndi ndumwa ntabwo ndi gitangaza, kuba ndi umuhanuzi ntabwo ndi gihangana igitangaza, ahubwo n'ubuntu. C'est un don spirituel que Dieu a disponibilisé. Noneho twihuse twarangije kubona ko igikumwe ça représente l'apôtre, urutoki l'index, umuhanuzi, umuvugabutumwa cyangwa se evangeliste, le pasteur, mwarimu cyangwa umwigisha. Hano tugendeye gutya, intumwa iyo Imana yagutumye izashyigikira 100% ibyo yagutumye. Turaza kureba nitubona umwanya ku nshingano z'intumwa, ariko tukinahari reka mbanze mbisobanure twihute kugira ngo hatagira uvuga ngo nge sinabyumvishe neza. Ubusanzwe ndi umwarimu, iyo umuntu ari kwigisha turigisha tukaexposa, noneho tukaza gukora na sentence. Navuze ngo mu Kinyarwanda ni gute bita le pouce, bita twavuga ko ari urutoki runini. Iyo ngugize gutya ubona ko ari okay. Imana yagutumye ibintu izabishyigikira 100%. Ikitonderwa, ntabwo Imana izagutuma ibyiza byonyine, izagutuma n'ibibi. Ibyo yagutumye izagira gute? Izabishyigikira. Nigutuma kujya gukora umurimo wayo izagushyigikira 100%. Umuhanuzi uyu nguyu ashizwe gutanga precision, cyane cyane no kuvuga gasopo ku Mana. Imana nituma umuhanuzi izamutuma igaragaza ibintu bihari cyangwa ibyahabaye nibigiye kuzabaho. Ni 3 message. Umuhanuzi w'Imana, Imana yigutumye ishobora kuguha ubutumwa, nyirubwo butumwa azakubwira ati ibyo bintu byo narimbishe. Hari nibyo yakubwira ati nibi ngibi narabyumvishe, ariko hari nibyo atazi. Amen. Yesu Kristo Biblia tubwira ngo uko ejo yarari na nubu ni kwari kandi na niko azahora. Gatatu, umwigisha c'est l'évangéliste, we agera kure. Ni umusumba zose niko numva bavuga mu Kinyarwanda, c'est le majeur. Le majeur. Runo rutoki uyu nguyu abwiriza abantu, ariko turaza kubona ababwiriza abajyana hehe, umurimo we awukorera hehe. Kane turagera kuri pasteur, na niho dukunda gushyira bague de mariage. Iyi mpeta iyo tuyambika abantu tugiye gushyingira, tubanza kubasobanurira ko nta hantu ushobora gusanga ifatanyije. Bisobanura ko
abashakanye ntabwo bari bakwiriye gutandukana. Kimwe nuko pasteur iyo yigishije umuntu afite inshingano zo guhuza umuntu n'Imana, wa muntu akazabana n'Imana akaramata ubutatandukana. Pasteur ni inshingano zo gukundisha umuntu Imana, ntamukundisha itorero, ntamukundisha idini. Peut-être ikinyarwanda cyanjye nicyo gito cyane, ariko nimvuga idini ni doctrine. Nimba ndi Pentecote ngakwigisha die Pentecote, nimba ndi Catholique ngakwigisha indie Catholique, nimba ndi Adventiste ngakwigisha indie Adventiste. Ariko ndashaka kubwira ko Dieu notre Père qui est au ciel niwe pasteur akwiriye kwigisha abantu. C'est ça la mission pastorale ya mbere, yo gufatanya abantu n'Imana ubudatandukana. Ningwigisha mon église uzahinduka religieux, uzahinduka umuntu w'idini. Uzasanga igihe abapentekote bazaba bari gusubiranamo n'aba catholique, uzavuga ati non, moi je suis catholique, je vais me battre avec les protestants. Moi je suis adventiste. Kubera iki? Abo bungeri, abo bashumba bigishije indie religieux. Hari umunsi tuzavuga kuri les démons religieux, niho tuzamenya n'intambara abantu bahora barwana nazo aho zikomoka. Hano rero mwarimu, kano gahera kamfasha cyane gukora mu gutwi kurusha n'izindi. Mwarimu afite inshingano zo kukurugutura mu gutwi kugira ngo umuntu asobanukirwe ijambo ry'Imana, aleve le coton noir. Kuko Satani iyo Imana irangije guturema ishaka ko yaduhamagara tuvugane nawe. Satani n'ababambari ibyo bakora, bashaka makoto, amapamba bakarunda mu gutwi. Niyo mpamvu iyo bari kubwiriza ijambo ry'Imana abantu bamubona bari gusinzira kandi bari muri eglise, ukabona ntacyo ntibari kubyumva, ntibari kumva bwa bwiza bw'Imana. Mwarimu wa eglise akwiriye gufasha abakristo kugira ngo mu gutwi batangire kumva ijambo ry'Imana. L'oreille spirituelle. Reka tubaze ibyanditswe byere. Imigani 20:12. Excusez. Imigani 20:12 atubwira ngo dusome mu zina rya Yesu. Ugutwi kumva n'ijisho rireba byombi byaremwe n'Uwiteka. Imana yaturemeye l'oreille spirituelle. Adam wa mbere Imana yamuhamagaraga chaque soir akumva appel. Ariko uhereye kuri Adamu arangije gukora icyaha ngo yagiye kwihisha. Inyuma yaho ngaho abantu babayeho, twabonye ukundi isi yagiye ihura n'ibyago, ntabwo abantu bongeye kumva ijwi ry'Imana. Nihuse ngeze kuri Eli. Umutambyi Eli yabaye mu nzu y'Imana. Il était à temple à l'église, ariko atumva ijwi ry'Imana. Benshi ni gutyo bari, bambaye ingofero, twambaye makaravati, imisaraba niyo mishyashya, ariko sauti ya Mungu apana. Eli yabayeho, Imana ihamagara umwana bita Samuel, un petit enfant de 3 ans. Imana itangira kugahamagara, kakajya kwitaba Eli. Eli aramubwira ngo sinigeze nguhamagara. Ubwa kabiri, ubwa gatatu ngo aramubwira ngo ubwo ni Imana iri kuguhamagara. Biburi ivuga ngo hari hashize imyaka 400 batumva ijwi ry'Imana. C'est possible ko wabugize 50 à l'église sans tenir compte n'ibyubahiro ufite, amatitere baguhaye, mais la voix de l'Éternel ntabwo urizi. Imana itugirire neza. Mwarimu mukanya gato turaza kubivugaho mwidonido. Wumvishe en grosso modo ko
ni wowe waturindagije nimba utitaye kubwira Imana ati mbi bintu nafashisha mbi miti yo kukurugutura mu matwi y'intama wampaye. Ni wowe utwigisha kugira ngo turusheho kumva ijambo ry'Imana. Yesu nawe ngo intama zanjye zumva ijwi ryanjye, ziranzi nanjye ndazizi. Ubwo tuzaba intama za Yesu gute tutumva ijwi rye? Imana tugire neza. Mwalimu unayenifuata, unayenisikia, mu nshingano ufite wari ukwiriye kuba wasobanurirwa abantu ijambo ukaribigisha ku rwego basobanukirwa ibyanditswe byera bakabyumva neza, kugira ngo tube abantu b'Imana. Abantu bashobora kugira Bibiliya ntibayisobanukirwe, bakajya basoma Bibiliya bakavuga ngo ntabyo ndi kumva, ntabyo nsobanukirwa. Ndashaka kukubwira wowe nanjye ngwibutsa neza, ushobora kuba witirirwa ibya Yesu utabisobanukirwa, utanabyumva. Reka tubaze Bibiliya kuko ntabwo turi abanyamagambo, nous devons être scripturels. Reka tubaze Luka ibice 24. Ubutumwa bwiza nguko bwanditswe na Luka. Luc chapitre 24 verset 45. Lisons au nom de Dieu. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Yesu asezerera kubigishwa be. 45 haravuga ngo maze abungura ubwenge ngo basobanukirwe n'ibyanditswe. Yesu yunguye bande ubwo bwenge? Reka tubaze hano haruguru 44. Maze ababwira ati aya n'amagambo nababwiraga ngiri kumwe namwe. Yesu yari ari kumwe n'abantu, ariko nababwiye ko Satan n'imbaraga z'umwijima akorana nazo bafite inshingano zo guhumya abantu, gufunga amatwi abantu ntibarebe, noneho ntibanasobanukirwe. Yesu yigishije intumwa 12. Mwizo intumwa 12 yakoze ikintu gikomeye. Abohereza muri stage, yabanje kubohereza bari septante des années, bakora ibitangaza, baravuga ati cette fois-ci même les démons nous obéissent. Arababwira ngo ibyo ntibibanejeje kuba abadayimoni nabo babumviye, mwe mushimishwe nuko amazina yanyu yarangije kwandikwa mu ijuru. Nous sommes enregistrés au ciel. Kuba twaranditswe mu gitabo cy'ubugingo ntibisobanuye nonahako ijambo ry'Imana twari twakarimenya. Turacyari mu ntambara kuko tukiri ku isi. Niyo mpamvu Yesu yabanye n'abantu abigishwa 70, agenda atoranyamo azagira intumwa, ses disciples. Yaje kuvanamo 12 kandi bari 70. Reka mbibarize, ubundi ko yari yahamagaye 70, kuki tubonye asigaranye 12? Nimba yarabonaga bamwe yari batete dire, je ne sais pas, la parole ne nous dit pas ça. Nimba yarabonaga abandi bari careless, il devait les écarter. Le monde avance avec le plus rapide. Muvuga butumwa dukeneye abantu bake, peme bien, abantu bake ariko beza. Minorité écrasante, abantu bake ariko bafite inshingano ziri global. Ndashaka kubabwira, ntabwo isi ikeneye abantu, ahubwo ikeneye umuntu. Kuko isi ifite ibibazo byinshi, kandi iyo ufashe abantu benshi ngo bakemure ibibazo, nta na kimwe bashobora gutangiza ahubwo. Njya mbibona rimwe na rimwe mu nsengero iyo bavuze ngo hari mwene data inzu yaguyeho, hari mwene data waburaye, hari mwene data udafite mitiwere, urusengero rufite abantu 70 bashobora kudakemura ibyo bibazo. Ariko ndakubwira ko umukire umwe ashobora kwishyurira abantu 400 kandi
nta n'ikibazo afite nta nabitangaza. Twadukwiriye kubwira Imana turashaka kuba abantu ureba ukishimira, bakumvira, bagusobanukiwe kandi bafite n'ubushobozi. Nehemiya iwe abantu 150 bajyaga barira ku meza, ariko ku iyi saha turacyari gusengera ibirayi, tugasengera minervare, sinzi biki. Biburi tubwira ngo Nehemiya 50 personnes bariraga ku meza ye utabariye abo mu rugo.